Andi makuru aturuka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aravuga ko indi batayo y'abarundi yerekeje muri Kivu y'Amajyaruguru guhangana na M23. Makuru akomeje kuvugwa ajyanye n'urugamba rukomeje gufata indi ntera hagati ya FRDC ndetse n'abambari bayo ndetse n'umutwe wa M23. Aravuga ko hari abasirikare b'Burundi barenga 600 bajyanywe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhashya aba barwanyi. Na makuru atangazwa n'ikimakuru MCN nacyo gikesha umwe mu basirikare b'Burundi uri ku murongo w'urugamba. Aho ngo aba basirikare bamaze koherezwa muri intara ya Kivu y'Amajyaruguru mu gukorera mu ngata bagenzi babo bakomeje kujegezwa na M23. Ni abasirikare bayobowe n'uwitwa Lieutenant Colonel Alon wari usanzwe muri Kivu y'Amajyepfo, bivugwa ko ari indwanyi kandi akarishye ku rugamba. Ni mu gihe abandi basirikare b'u Burundi bakomeje gushirira ku icumu ku buryo abarenga 800 bamaze kuhasiga ubuzima. Iyi batayo yoherejwe mu burasirazuba bwa Kongo isanze izindi batayo 8 zari zisanzweyo. Uretse abapfuye, hari abafashwe imiri, abandi bagera ku 150 baburirwa irengero ubwo habaga gukozanyaho ku rugamba rwo muri mu kibaya cya Kibumba muri teritwari ya Nyiragongo. Kugeza ubu imirwano ikaba imaze igihe ikomeje, aho kuri iki cyumweru no mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere urugamba rukomeje gukara cyane cyane mu bice bya Minova, Sake n'ahandi. Nkuko inkuru ibivuga, kuri ubu M23 imaze gufata ibirindiro bikomeye cyane byo mu nkengero za Minova aribyo Kituva na Jangwa ndetse n'umuhanda uhuza Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru. Ni mu gihe imihanda igana mu mujyi wa Goma yamaze gufungwa n'umutwe wa M23, aho urugamba rusa n'urusatira kugera muri Kivu y'Amajyepfo. Tukiri mu Burundi, reka mabwire ko President Ndayishimiye aryamye ku moko y'abishakira ibiryo nk'uko inkuru dukesha ikinyamakuru Bwiza ibivuga. Mu biganiro byagarukaga ku kurebera hamwe uko ubumwe bw'abarundi bwifashe ndetse n'icyakorwa ngo buzahurwe, President Evariste Ndayishimiye yabajeho niba igihe kitageze ngo iki gihugu kigotore ingoyi yo kwibona mu ndorerwamo y'amoko, amaze asubiza yemeza ko nta mpamvu yo gukura amoko kuko atari cyo kibazo, ariko anemeza ko abakoresha ayo moko ari abishakira indonke. Igihugu cy'u Burundi kimwe n'u Rwanda byose byakoronijwe n'Ababiligi, aho abanyaburayi rero bazwiho nko muri ibyo bihugu byombi basize bahimbitse amoko ahangana, bemeza ko aragamije gucamo abantu bice abatuye ibyo bihugu kuko babikoze mu rwego kugira ngo bereke abo mu bwoko bumwe ko babyinagajwe n'abo mu bundi bwoko, bityo ko bagomba kubigobotora. Muri ibyo bihugu byombi bisanzwe binafite abaturage bajya guhuza umuco n'ururimi mu bitandukanye, ayo moko agizwe n'abatwa, abahutu n'abatutsi mu bitandukanye. Rero nyuma yuko abakoloni batanze ubwigenge muri ibyo bihugu, ayo moko yagiye asubiranamo ndetse nko mu Rwanda, ibi byageze no ku ntera yo gutuma habaho genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Kuri ubu ariko mu Rwanda leta yahisemo ko abaturage bose bagomba kurenga ibyo bibona mu ndorerwamo y'amoko, ahubwo bakiyumvamo ko ari abanyarwanda, bityo bagafatanyiriza hamwe kubaka igihugu. Mu baturanyi barwo bo mu Burundi ho ariko ibisiko bimeze, na n'ubu muri icyo gihugu ubwoko bwa buri muntu ni ingenzi cyane kuko no mu mategeko yabo harimo aho ashimira ashingira ku moko, cyane cyane nk'amategeko agendanye n'ibirebana n'itangwa ry'imirimo ya leta. Hari akazi ushobora kwimwa mu Burundi atari uko utagashoboye, ahubwo bitewe n'uko ubwoko bwawe mutakwemerera, cyangwa se ugasanga umubare wabo mu bwoko bwawe bakemerewe waruzuye. Muri ibyo biganiro byiga ku kurebera hamwe uko ubumwe bw'abarundi buhagaze byabaye ku itariki ya 4/24, Perezida w'u Burundi yabajijwe niba abona igihe kitageze ngo barundi bipakure iby'amoko, cyane ko aho abari babirimo bose bari bamaze kwemeranya ko abitwaza amoko akenshi ari ababishakira izindi ntonke maze abitera utwatsi, avuga ko amoko nta kibazo ateye. Perezida Ndayishimiye yavuze ngo ubajije niba ikibazo cyo kuba amoko agikeneye mu Burundi, nge nakubwiza ukuri cyo amaze kubona ikibazo mu Burundi si ikibazo cy'ubwoko. Ati hari igihe byigeze kuba ikibazo ati mu migambwe ariko byararangiye. Ati ahubwo ati tugira ubwenge ukavuga ikintu nyamara ushaka kuvuga kiriya. Icyo navuga ahubwo abarundi ati nidutangire turebe tube abanyakuri, kandi umunsi twabaye abanyakuri niwo munsi tuzaba dukize. Ati nicyo kintu cya mbere. Icyakora Ndayishimiye yanavuze ko iki kibazo atari we wenyine wagisubiza ngo ni cy'abarundi bose. Ati mu minsi ishize nabonye mu nteko ishinga amategeko barimo babaza abarundi, ati hari abantu byateye ubwoba kugeza ubwo ababwira ngo guhagarika ibyo bintu
ati kubera iki babitinya kandi barimo kwiga kubaza niba twakomeza kubakira kumoko ati hari rero abantu byakijije twahawe nubwoko ati akomeza avuga ati nibigume gutyo kugira ngo rero akomeze yiyungukire ibyo president Ndayishimiye kandi yavugiye muri ibiganiro harimo ibimeze nko kutagira uruhande ahagazeho kuko haraho yemeje ko amoko yazanywe n'abakoloni ndetse ko kuri ubu akoreshwa n'abishakira icyo kurya akaba nyamara ati ntiyemeze ko bigomba guhagara ati hari naho mwavuze ngo si ikibazo cy'inda ati je mbirebye neza inkomoko ya byose ni ikibazo cy'ati cy'inda igihe abakoloni ati badutandukanyaga bo basize baduteza umutego ntitwabumenye ati kuko umuntu wize wese aziko yize kugira ngo ajye kurya icyo ni ikibazo bavuze ngo abantu bose bige byagenda neza ati none bose ubanza ahubwo biga kugira ngo rero baze ati babone icyicaro mu gihugu aho bakize ati kugira ngo rero babone ubuhanga buzatuma ahubwo na cya gihugu gitera imbere ati reka nkwereke urugero ukuntu tutari abanyakuri aha hari umuntu uzi inzu ati rwa gasore yabagamo ati none ubwo yicwaga yaravuye hehe yari apanze ati yarapangiye nde ati yari mu nzu ye ati niyihe ibyo aribyo byose ati niyabaga mu cyari ati nta numwe uranavuga ngo yabaga mu cyari nk'inyoni ati nta numwe uravuga ko yari umwana wo kumuhanda ati yabaga ahantu none utekereza ko aho hantu ntabahazi ati ntibashobora ati kubivuga kubera icyo kinyoma kiturimo ati gituma tuba indyajya tukaba abiyorobetse ati icyo kintu kiracyaturiye ati azabeshya ngo nubwoko ariko arimo avugira indaye ati natinyutse natinyuke avuga ati erega manje ubwoko bwacu ntacyo bwabonye ati ntara yacu ntacyo yabonye ati kugera ku bagore ntacyo babonye ati haba utuntu twiri cyane ku buryo rero hageze yuko tuva muri ibyo tuvuge tuti nakubonye ati hariho rero abantu rero ati bagiye bafata ikinyoma ati bakagipfundikanya bakagihindura kuri ati mu gihe nta bwoko bwari mu Burundi ati barapfundikanyije ati kugeza habayeho rero ubwoko mu Burundi ati rero ntitubeshye iby'amoko n'uyu munsi ntibirimo kubakirwa ahubwo no kujirishanya n'amagambo ya Perezida Evariste Ndayishimiye ihuriro ry'iminsi ibiri ryitwa Rwanda Day rihuje abanyarwanda baba mu mahanga no mu Rwanda n'abayobozi batandukanye b'igihugu barimo na President Paul Kagame intumwa yacu yihariye Edi Rwema ararikurikirana Irikoraniro ry'iminsi ibiri ribera hano mu rwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ryatangijwe ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu ibiganiro biritangiza byibanze ku bucuruzi n'amahirwe ari mu Rwanda mu bijyanye n'ubucuruzi Francis Gatare uyobora ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere mu Rwanda RDB ari nawe wayoboye ibiganiro byo ku mugoroba wejo yibanze ahanini ku byo u Rwanda rumaze kugeraho mu nzira yo kuyubaka no guteza imbere ubucuruzi mu gihugu yibukije ko u Rwanda nk'ibindi bihugu byo ku isi rwagizweho ingaruka n'icyorezo cya COVID-19 yagaragaje ko ubukerarugendo ubwikorezi inzego z'ubuzima n'amashuri biri mu byabangamiwe cyane n'icyo cyorezo yerekanye ko nyuma icyorezo kirangiye ubukungu bw'igihugu bwongeye kuzanzamuka atanga urugero rw'uko mwaka ushize w'2023 ubukungu bwazamutse ku gipimo cya 9.3% uyu ihamagariye abanyarwanda baba hanze gushora imari yabo mu Rwanda Pascal Murasira uyobora ikigo gishinzwe guteza imbere ibitekerezo byo guhanga udusha Norscan East Africa wari mu bavugiye muri iyi nama yunze mu rya bwana Gatare agaragaza ko u Rwanda muri iki gihe ruri mu bihugu byakira abashoramari benshi uyu munsi u Rwanda bitewe n'uburyo rwabashije kujera icyo turimo uyu munsi ibyo byose byaratangiye abashyitsi baraza abashoramari baraza ndetse nkuko byumvise mu kiganiro hari benshi bari kugenda bimura amakampani yabo ibigo byabo by'ubucuruzi hanze mu bihugu dusanga tuzi ko biteye imbere nk'ubwongereza ugasanga babyimuriye mu Rwanda ku buryo na wa muntu uri muri diaspora hano ushaka kugira ufite umushinga cyangwa ufite iki business cyangwa gukora yaza akayitangira mu Rwanda kuko mu Rwanda ni ahantu uretse n'abanyarwanda n'abanyamahanga nabo barahisanga so umwuka rero ni mwiza buri wese ni karibu arisanga mu Rwanda kandi business opportunities zirahari ari nyinshi kuba mwafashe uyu mwanya kibanda cyane ku bucuruzi icyo mwifuza kugeraho ni ni ibintu bibiri urebye hanini icyambere twashaka yuko abantu basobanukirwa ibibera mu gihugu za opportunities ziri kubera mu gihugu icya kabiri twashaka yuko ba bantu bari muri diaspora abanyarwanda bacu bari muri diaspora ndetse n'inshuti z'u Rwanda ntabwo diaspora gusa
nabo baza bakaza mu Rwanda bagashora imari mu Rwanda bagatangiza ibigo by'ubucuruzi byabo mu Rwanda cyangwa se bakanafatanya n'abanyarwanda bahari naho byaba bivuze yuko batavuye mu bihugu bari muri uyu munsi muri ibigo by'amahanga ahubwo bakaza mu gihugu cyangwa se bagashaka gufatanya ibikorwa basanzwe bari mu gihugu basanzwe bafite ibigo by'ubucuruzi bakaba bakorana bose bakaguka hari icyo mubona bimaze kumara umusanzu wabo kugeza kuri iki gihe mubona uhagaze oh cyane rwose hari amafaranga aboreza mu gihugu arimo aragenda yiyongera umuyobozi wa RDB yavuze ku buryo hafi 60% by'ishoramari rera mu gihugu bituruka mu banyarwanda baba bari imbere n'abari hanze y'igihugu akaba ari ikintu kitanga icyizere tunizera yuko iyo mibare izakomeza kugenda izamuka kugeza aho abanyarwanda nabo rino terambere turi kuvuga u Rwanda igenda rugeraho abanyarwanda n'iyo bagenda baryibonamo kandi baryungukiramo Usibye ibiganiro bitandukanye byateguwe muri iyi Rwanda Day ibera hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hateguwe n'ibitaramo bitandukanye byo gususurutsa abitabiriye iyi Rwanda Day Intore Masamba na Ruti Joweri bamenyerewe cyane mu ndirimbo gakondo bari mu bazataramira abitabiriye Rwanda Day ni ikintu cyiza cyane kidushimisha gusigasira umuco kuko igihugu kitagira umuco kiracika Iyo rero ni impano n'ubumenyi ni ikintu tugomba gukora gishoboka cyose kugira ngo uwo muco wacu ibyo byiza by'u Rwanda izo ndangagaciro zitagira aho zijya ahubwo zigacengera mu banyarwanda bose kugira ngo babigire umurage kandi nabo bazabirage n'abato Ruti Joweri uracyari muto abajeni benshi muri iki gihe usanga indirimbo baririmba n'indirimbo zitandukanye cyane nizo uririmba kuri wowe kuba warahisemo kuguma kuri gakondo n'iki cyabiguteye kubganje nka rumata navuze nti ndu mujana ariko ndi intore ahubwo nkagira n'amahirwe yo kubira uruhande rwa coach buri gihe ndi intore ihamiriza na mbere yuko ndirimba negereye igihugu cyanjye cyane mu ndirimbo mu mbyino mu ijwi kumva negereye igihugu cyanjye binyongera no gukunda igihugu cyanjye kurushaho abanyarwanda bitega iki muri Rwanda Day cyane cyane ku ruhande rw'abahanzi nkabo abanyarwanda barakumbuye bakumbuye inganzo iganje inganzo iganje ni gakondo bakumbuye kwegerana n'u Rwanda kandi indirimbo yisigo ibi byacu byanjye n'umuco bibahuza n'u Rwanda cyane Nyuma y'umunsi wa mbere wahariwe ahanini ibiganiro ku bucuruzi ibikorwa byinshi nyirizina biraba kuri uyu wa gatandatu hateguwe ibiganiro bitandukanye birimo ikizavuga ku rugendo igihugu cyanyuzemo muri iyi myaka 30 irangiye mu Rwanda habaye genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi 1994 hazaba ikindi kizavuga ku buzima muri rusange bw'igihugu n'iterambere mu by'ubukungu binyuze muri siporo n'imyidagaduro uyu munsi uzasozwa n'ijambo rya Perezida Paul Kagame riza kurikirwa no kwakira ibibazo by'abanyarwanda bitabiriye iyi Rwanda Day tubibutse ko hari hashize hafi imyaka 5 nta Rwanda Day itegurwa iheruka yabereye i Bonn mu gihugu cy'Ubudage Edirwema ijwi rya Amerika mu mujyi wa Washington Hano i Washington kandi abarundi bakoze ikoraniro ryitwa Prayer Breakfast Burundi uretse gusenga barebeye hamwe n'uburyo bwo gutsura ishoramari mu Burundi mugenzi wacu Oriane Itangishaka nawe yari kurikiranye twatanguje projet twise Burundi Oasis of East Africa akabari umugambi uje gufasha gukorana na leta cyane cyane muri vision yanye n'icyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi yanye n'icyubahiro Evariste Ndayishimiye yuko u Burundi bwoba igihugu cifashe muri 2040 hamwe n'igihugu rero giteye imbere mu 2060 uwo mugambi rero ukaba uje cyane cyane kugira ngo ushigikire imigambi ya leta ijanye cyane cyane mu gisata cy'ingenzi hamwe n'igisata cyo kugwiza umwimbu mu cyane cyane mu gitego cy'ikawa tukaba rero twari ngaha muri Amerika aho twabitanguriye muri Washington DC aho twatumiye abagwiza tunga bo ngaha muri Amerika kugira ngo tubasabe kuza bwa mbere kubasobanurira neza umugambi wariwe hamwe rero no kuza
kudufasha mu buryo bw'imitahi muri iyo programme rero kuri imyaka 10 kuri hira tuzokwegeranya umuri yari diwa madolari akaba ari miliyoni 100 ku mwaka kugira ngo zifashe ama projet y'aba privé ajanye n'igisata cy'ingenzi tourisme hamwe rero n'igitego cy'ikawa kugira gikwire hose ku isi. Abantu babaje ibibazo bitandukanye haba barundi n'abanyamahanga mubona bakise ishaka ryo guterera mu iterambere ry'u Burundi hama bimwe mu bibazo byari bihe byishwe bite ego cyane u Burundi ishusho riko rahinduka ni nyabagendwa ni kazoza ni gihugu cifashe ni gihugu ubona yuko mu misiri imbere mu myaka iri imbere kizuba gitembere cyane kubwizo rero abaguza tunga twatumiye babishimye cyane barabona ko ari opportunity ari akajyo keza kuri bo kugira ngo bashobore guteza imbere igihugu mugabo nabo nyine amahera yabo akagwira ibibazo babajije rero kwari uruhara rwa leta nuruhe uruhara rw'abagwiza tunga privé nuruhe urumva twashobere gusobanura kwari muri ya muri wa mugambi wa leta.